Tugiye gukora porogaramu iza gukuba imibare kuva kuri 1 kugera ku mibare runaka. Iyo mibare urabanza kuvuga ikintu kiza gutuma uza kuyikuba, bacyita product. Niho tubuze kubika igisubizo cy'inkubwe twakoze. Turaza guhera kuri 1 kuko 1 ni umubare utajya ugira icyo wangiza mu bintu bijyanye no gukuba. Dukeneye loop iri butubwire aho iyo mibare iri butangirire. Iyo mibare iratangirira kuri 1. Reka dufate umubare mutoya, ize kugarukira kuri 3, kandi igenda yiyongeraho 1, kandi igenda yiyongeraho 1, nibyo bita incrementation. Ugafungura mo imbere, nibwo turi bushyiremo formule ishinzwe gukuba. Gukuba turabyandika gute? Turandika ko gukuba birangana no gukuba, dukubye umubare uri bugende uhindagurika ari wo a. Noneho hano hanze tukaza guhamagara cya gisubizo cyacu. Tugashyiraho amagambo abisobanura. Igikuba ni, ugashyiraho hanze rya jambo rikurura igikubo. Igikubo twakize product panara. Reka turaninga application yacu turebe. Mwibuke ko 1 dukubye 2 ari 2, tugakuba 3 bikaba 6. Nibaduha 6 turaba twagikoze. Ukaraninga application yawe, uri kubona ko baduha igisubizo cya 6. Twagikoze rero, ni uko bikorwa. Niba kibabaza muzagitsinde mu kizamini. Murakoze.